Kuwa gatandatu ukwezi kwa kabiri ni tariki ya 26 ni 2022. Uyu ni umunsi wa 57 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Utakugiriraga umumaro agiye kongera kukugirira. Filemoni igice cya mbere ku murongo wa 11. Utakugiriraga umumaro kera ariko none akaba utugirira twembi. Ese wari waramukuyeho ibyiringiro? Ese uramureba ukabona nta kizavamo? Ese imyaka mwabanye Imana aramuhaye umugisha ariko nta kugirira umumaro? Ese uwo muryango wavutsemo w'abantu bameze neza ariko wowe ukaba uri umutindi? Ese aba bantu bose baguca imbere ntibagira icyo bakumarira, baba bakigendagenda imbere yawe? Umva icyo Imana ikubwiye ngo abo bose batakugiriraga umumaro ngo none bagiye kukugirira. Imana igiye gutuma abantu bakwibuka, Imana igiye gukora ku mitima y'abantu bongere kugutekereza bakugirira umumaro. Imyaka babayemo usuzuguwe, utitabwaho, waratawe, irahindutse ngo kuko ngo wa wundi utakugiriraga umumaro ngo none nagiye kongera kukugirira. Waba ufite umwana wakunaniye, waba ufite umugabo wakunaniye, waba ufite umugore wakunaniye, waba ufite inshuti yakunaniye, uyu muntu utakugiriraga umumaro umva ngo agiye kongera kukugirira. Urakoze mwami ko uyu utagiriraga mwene data umumaro, utarigeze amufasha mu buzima bwe, utarigeze namwitaho ngo anamwibuke, none uyu munsi umukinguriye umuryango wo kongera kwibukwa ndetse no kugirirwa umumaro. Ibi bikorwa nawe data, nta wundi wakora ibi bintu. Ndagushima kubikoze kandi ndagushima ko umuhaye uko yabigusabye mu izina rya Yesu. Amen.